Uzi abantu Pasiteri Gitwaza yafashe gutya? Tuje ducyuye umuneza, burya twuzuye umunezero, tuje kwizihiza igitaramo. Iyo utatiye igihango kiragusarika, igihango cy'Abanyarwanda cy'ubudahemuka, igihango cy'Abanyarwanda cyo kuba inyangamugayo, kiragusarika kikakwanika ku karubanda nyine, abantu bakakumenya. Ndamahoro iyo mvuze ngo Inzora Benwa mba ntuzuye. Mba ntuzuye rwose, kuko ndi muhinda ndekwa Rutikinga w'umwanzi, umwambi ngira umena icondo ry'abatagira umuco, nkababana ubana n'intwari zitaruhana. Guma guma. Nk'ako kantu wari ugasize k'abana, ariko nyine tujyanishije n'iterambere. Icyo gishatse kuvuga icyo ari abaturanyi babyarana abana basa. Ni ukubona umukirisitu nyine yabyaye umwana usa na pasiteri kandi umugabo we atari pasiteri. Ese Ibyo bintu uko numva usanga ubyaye umwana usa na mudugudu kandi ufite umugabo utari mudugudu, kubera ko nyine muturanye, nyine niwe muyobozi w'uwo mudugudu. Nta gishya, nta gishya. Numva no mu muco bibaho, no mu muco bibaho. Ubu mu by'ukuri ntabwo ntinda ku kibazo cy'uriya muvandimwe, ni nayo message namuha. Ahubwo njye mpanze amaso kureba uko azakivamo, uko azakivamo nibyo bizambera inzira nziza yo kumwigiraho. Ubu tukiri hano rero, reka utubere nk'umuntu warose. Urose iki? Dore igitera ni urugingo, ni ukuvuga ngo urugingo mvuga, urugingo mvuga Sobanura. muri kamere muntu, mu iremwa rya muntu. Reka twongere tubahe ikaze, inshuti zacu z'akadasohoka, aho muri hirya no hino mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu u Rwanda. Mwese nimugubwe neza cyane. Abanyarwanda muri mu bice bitandukanye by'isi mudukurikirana, mwese Imana ibahe umugisha, kandi ibyo mukora byose byose ijye ibyongeramo imbaraga zayo. Reka mbwire ababyeyi, niba utarafunguza konte muri Ejo Heza y'umwana wawe, waba uriho wibagirwa ikintu cy'ingenzi. Kandi gufunguza iyo konte ukoresha telefone yawe, aho ukanda *56 ugashyiraho urwego, ukagenda ukurikiza amabwiriza bagenda baguha. Iyo konte kabisa ni iy'umumaro ejo hazaza h'abana bawe, ibintu bikazagenda neza cyane. Uyu munsi nanone nongeye ndatembera, nageze ahantu hamwe hano muri Kigali. Reka mbatere amatsiko, ni ahantu hamwe hari igihe uvuga aho umusitari atuye ukaba ntabwo ngo biryoshye. Uyu mujene tugiye kuganira si ubwa mbere mumubonye hano mu Rwanda ku bitangazamakuru bitandukanye, ni umunyamisango. Ubwo kuba tumva iryo jambo, ayobora ubukwe mu gihe warongoye cyangwa warongowe cyangwa washyingijwe, washyingiye, uyu arabafasha. Akaba umuhanzi w'indirimbo z'umuco ndetse n'izindi njyana nziza zishingiye kuri ibyo ngibyo. Ikindi ni uko afite ubumenyi n'ubuhanga mu bijyanye n'umuco muri rusange. Uyu munsi rero niwe twasuye kugira ngo nawe tumuganirize. Ni nyuma y'igihe n'ubundi kitari gito tutavuganaga nawe, ariko nanone tumushimire ko yongeye kuduha ikaze kugira ngo yongere aganire natwe kandi aganire namwe. Bajya bavuga ngo nta mugabo wivugira ku icumu ry'undi, araza kubibwira, ariko tubanze tumwakire. Kagira Imana. N'u Rwanda. Cyane rw'ingobyi duhetse. Yego. Uriho nshuti ya Muneza? Ndashima Rugira. Ni amahoro. Ye. Ndakwakiriye mu bwatsi bwanjye. Ni ukuri nguwe neza. Uzi ko uvuze umusitari nkareba aho nasitaye nkahabura. Wowe. Ndahabuze. Umusitari. Nsanze nuzuye, nta gikomere na kimwe mfite. Ntubeshye abantu ko nasitaye. Reka da. Iyo abantu bakuzi mu Kinyarwanda bavuga ko babyita ngo iki? Kumenyekana se, kwamamara. Kimenywa na bose ahari. Ni ibyo ngibyo. Siko ari ibyo, nk'umuravumba. Umuravumba abanza n'umwana wavutse, umubajije uti: "Icyatsi cyitwa umuravumba urakizi?" Ushobora kuvuga ati: Si uko se. "Iyo ngiye kwa nyogokuru icyo cyatsi njya nkihasanga ku muharuro." N'iwabo ntarindira kujya kwa nyirakuru, n'iwabo kiba gihari, kubera ko gitandukanye n'ibindi byatsi byinshi byo mu Kinyarwanda, umuruku n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Hari amazina aba yaribagiranye y'Ibinyarwanda. Umwana wumvise umuruku ahise avuga ati: "Ye, umuki?" Ya, umeze neza? Ni ukuri ndi amahoro, ndashima Imana. Uyu mwaka wawutangiye neza, none tuwugejeje hagati ukimeze neza. Ucagase meze neza cyane. Yego, inganzo yawe ntirakama se? Inganzo ntikama, ntinazima. Ahubwo yenda irahwekera. Ahubwo uraza kukatubwiraho aka kantu mvuze. Inganzo n'ubundi ntikama, ntinazima. Irahwekera ikamera nka rya kara ricumba Rugamba yaririmbye muri wa muriro, ariko iteka ibigitwika. Ibinavumbitse. Ibivumbitse, ibigitwika buriya ibihari. Yego, ya, uwo niwe tugiye kuganira rero, yitwa Benoit Inzora. Benoit niryo zina Abanyarwanda bamuziho. Nk'uko nabibabwiye, ni umusangiza w'imisango mu birori by'Abanyarwanda, cyane cyane mu muco wo gushyingira abageni. Ndagira ngo ahari abe ari naho twanzikira tugire icyo tuvuga. Murabizi ko muri iyi minsi mukunze kubona inkuru zitandukanye ku bitangazamakuru ndetse n'ibivugwa mu matwi y'abantu ko ingo zikomeje kugenda zisenyuka, umuntu akibaza ngo: "Ese ni iyihe mpamvu?" Ibyo ari byo byose, abantu benshi ngo bamenyereye ko iyo tugiye kuganira kuri iki kintu, abantu bamenyereye ko ngo biba ari ngombwa ko tuganira n'abasaza. Hari hambere, kuko abubu nabo murabizi ko hari byinshi baba bazi banafite. Murabizi ko nk'uyu nguyu ku rugero rwe ni muto, ariko n'abo basaza baramukenera. Rega ni na Bakamwifashisha. muto wibitindaho. Ubuse 2004 urumva ari kera? Bibiri Na kane. Uri inana. Wibitindaho, ndi na muto. Ariko ntiwata ubugari. Ni ukuri. Ubugari bwo ntiwakibeshya. Ndatekereza rwose umuntu agukarabije akabushyira ku meza bwo ntiwabuta. Ni ukuri. Yego, umeze neza rero nk'uko twabivuze? Ndi amahoro. Iyo mvuze ngo Inzora Benwa mba ntuzuye. Mba ntuzuye rwose, kuko ndi Muhindandeko wa Rutikinga w'umwanzi, umwambi ngira umena icondo ry'abatagira umuco, nkababana ubana n'intwari zitaruhana. Guma guma. Nk'ako kantu wari ugasize k'abana. Icyo rero. Niko nitwa abana. Witwa abana. Oh, wakoze kubana natwe. Reka noneho turebe rero, dushingire ahangaha kugira ngo abakunzi bacu tubaganirize. Ndabizi uraza kubaha message ikomeye kuri buno buzima. Mu magambo make, sinshaka ko tugira wenda umuntu twibasira. Biriho biravugwa kugeza ubu. Impamvu uvuga ko bivugwa ni uko mu rwego rw'amategeko sindumva ikintu kiri fact wenda babivugaho. Biriho biravugwa ko umudamu yishakiye, agize gutya basi abyara umwana ku wundi mugabo. Ibyo wenda bikasa naho bishobora guhura n'ibindi wenda bitandukanye. N'uyu we, n'uyu si we topic, ahubwo nuko nagize ngo wenda duhere aho ngaho. Wowe nk'umuntu uba mu muco kandi ugafasha abantu benshi, ibi bintu ko bimaze kuba kimomo, ko bimaze kuba nk'akamenyero nka wa muharuro, wowe ubibona gute? Ni iyihe sura? Ni hehe Abanyarwanda bakorera amakosa? Ese bakora iki? Turavanga ibyo bintu. Njye rero, ngo ibivugwa byose si ukuri. Ariko kandi nta n'impamvu dufite yo kuvuga ko atari ukuri. Uriya mwana w'umuhungu yo kavugwa, nta gikuba cyacitse, nta gikuba cyacitse. Biriya se ntibyahozeho? Mbese iyo Si Umunyarwanda iby'ubu. avuga se ngo abaturanyi babyarana abana basa, baba bavuze iki? Ariko ko abaturanyi babyarana abana basa, yaravuze iki buriya? Igihe sindakimenya. Niko. None se inyunguramagambo yitwa kona urumva ari nshya? Eh? Inyamanza ishobora kunyerera ariko ntiyone, kandi niyo yakona yonera abayishaka. Rero nta gishya, nta gishya, nta gishya. Numva no mu muco bibaho, no mu muco bibaho. Ni uko yenda byishwe n'iterambere, tukavuga ko ishyano ryacitse umurizo, ariko ubundi nta gikomeye, nta gikomeye. Ntabwo mbyumva ukuntu uvuga ngo nta gikomeye kandi byacitse. Byacitse biravugwa, kandi noneho iyo uriho ubyumva uravuga uti: "Ibi bintu ko numva biriho birenga ibitekerezo byanjye, ibi bintu kubyumvisha amatwi yanjye." Noneho umuntu ku ruhande rumwe ntacyo yabuze mu buryo bw'ibigaragara. Yenda ni uko bishobora ku tujyanye n'iterambere, bishobora kugira ingaruka mbi, ariko na kera na kare abantu barasabanaga, bakanasabana, bakanasangira. Aho wumva umuco wo gukazanura wari uri, ukumva ibyo navugaga bya mukanya ko abaturanyi babyarana abana basa, ariko nyine tujyanishije n'iterambere. Icyo gishatse kuvuga icyo ari Bishobora. Abaturanyi babyarana abana basa? Ni ukubona umukirisitu nyine yabyaye umwana usa na pasiteri kandi umugabo we atari pasiteri. Ese Ibyo bintu uko numva Usanga ubyaye umwana usa na mudugudu kandi ufite umugabo utari mudugudu, kubera ko nyine muturanye, nyine niwe muyobozi w'uwo mudugudu. Ariko ntitubishyigikire, ni umuco mubi, ni umuco mubi tujyanishije n'iterambere, ni umuco wo gutatira igihango cy'Abanyarwanda cy'ubudahemuka n'ubunyangamugayo. Twari turi kubigira urwenya nyine kugira ngo tuganire. Burya iyo ushaka gutambutsa ukuri, ngo ukuri gushirira mu biganiro, kandi urwenya ni uko rutambuka. Mu Kinyarwanda turatebya. Iyo utatiye igihango kiragusarika. Igihango cy'Abanyarwanda cy'ubudahemuka, igihango cy'Abanyarwanda cyo kuba inyangamugayo, kiragusabika, kikakwanika ku karubanda nyine, abantu bakakumenya. Niko bigenda. Rero nawe muntu uzagitatira, ibi byose bibaho ngo bitubere isomo. Ntabwo njya mbitindaho, ariko ni isomo ry'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Abato bakigira ku bakuru n'abakuru bakigira ku bato, ubuzima bugakomeza. Hari umuntu uri kukumva, kuko twamaze gusobanurira abadukurikiye uwo uri we, bakavuga ati: "Uriya muntu azi byinshi." Ati: "Byinshi kandi azi." Birashoboka ko buriya iyo winjiye mu muryango bakemera ko uhagarara hagati y'imiryango ibiri, ugahuza imisango, ibyo ari byo byose uba wagiye mu miryango ikomeye. Bivuze ngo uyu muntu baravuga ati: "Azi byinshi." Buriya ashobora kutubwira ati: "Uko byamera kose, ngewe n'igihe natangiriye mfasha Abanyarwanda, bashiki banjye bamaze kuzisenya nababara." Tutagiye wenda kukubaza imibare, ubundi ibi bintu, usibye ko tuvuze ngo uriya Gusenya ni ntabwo ari igitangaza, reka mbanze mbigarukeho. Gusenya si igitangaza, kuko ariko ikibazo si uko umugabo aguye, ahubwo ikibazo ni uko abyuka. Iyo uhise ubyuka, numva ari byo bya abantu twatindaho kurusha gutinda ko umugabo yaguye. Nta muntu utagwa mu buzima, nta muntu udasitara. Ahubwo reba ngo nyuma yo gusitara utinde ngo habaye iki, bigenze bite nyuma yo gusitara. Wigire kuri ibyo, ntiwigire mu kugwa kwe, ahubwo wigire mu kubyuka. Aho sinzi niba byumvikanye. Ntiwite Ikibazo cyabaye ku muntu wigitindaho, kuko ibibazo bihoraho, ahubwo reba uko yashatse inzira yo kukivamo, byarushaho kuba byiza. Nicyo kiba kiri cyumvikana. Ubu mu by'ukuri ntabwo ntinda ku kibazo cy'uriya muvandimwe, ni nayo message namuha. Ahubwo njye mpanze amaso kureba uko azakivamo. Uko azakivamo nibyo bizambera inzira nziza yo kumwigiraho. Ubu tukiri hano rero, reka utubere nk'umuntu warose. Urose iki? Ndose bimbaho se cyangwa biba kubaye? Urose azabisohokamo neza. Ibyo ari byo byose irahinda igahita mu Kinyarwanda, irahinda igahita. Kandi azabisohokamo neza, ni umugabo, ni umugabo muri kamere ye, uko muzi, uko mubona, nubwo ntamuziho byinshi, ariko ni umugabo. Rero kuba umugabo nicyo bivuga. Bivuze ngo umugore we azabisohokamo ate we? Ubona ko azabisohokamo neza umugabo. Ariko n'umugabo yaba umugabo, n'umugore yaba umugabo, kuko kuba Nawe umugabo akabisohokamo kuba neza. umugabo si ukwambara ipantaro. Nawe akabisohokamo neza, agasohokamo yemye, ntiyite ku bivugwa, Ntiyite ku bivugwa, ntiyite ku gisebo, kuko buriya kugira imbabazi cyangwa se gutanga imbabazi ni ubutwari bwa mbere, no kuzisaba kandi nibwo bupfura. Mu gihe umuntu yumva ko yakosheje, niba haba harabayeho ikosa, rye nabifuriza ko barisohokamo bemye, kuko nta gishya. Umwana ari ku isi, umwana w'Umunyarwanda, namurera, yarerwa n'undi, yarerwa na se, kuko twese turerera igihugu. Uwawe urera urerera igihugu, uw'abandi urera urerera igihugu. Ntekereza ntashidikanya ko ni igikomere cy'ubuzima, ariko gushinjagirana ishema n'isheja ni Ni akandi gaciro. Nibyo bya mbere mu Reka Kinyarwanda. Reka uyu nguyu twoye kumutindaho, ahubwo turebe mu buryo buri rusange. Ubundi se ibi biterwa n'iki mu byiyumviro byawe? Niyo ureba isura y'umuntu kabiri, gatatu, umuntu ni umugeni, yambaye neza, uramuvugira umutoma, ukabona araseka neza, araberewe, ukabona arizihiwe, ukabona mu by'ukuri agiye n'aheza. Niko tujya tuvuga ngo avuye iwabo hari heza, agiye iw'abandi kandi naho ni heza. Ubundi gitera ni iyihe? Kuki Hari umusizi bikomeje w'umuhanga kuba? Hari umusizi w'umuhanga witwa Gildas, abantu ntabwo bamuzi, ndanamusuhuje. Yasize igisigo cyita "Urugingo". Urugingo. Ni urugingo, cyangwa se washyira mu bwinshi bikaba ingingo, ariko zitari iz'amategeko. Dore igitera ni urugingo. Ni ukuvuga ngo urugingo mvuga, urugingo mvuga, Sobanura. muri kamere muntu, mu iremwa rya muntu, dufite ingingo, ingingo zigize umubiri wacu. Ingingo zigize umubiri wacu, kuva ku mutwe ukagera ku maguru, buri gice kimwe ni urugingo rukugize. Rero izi ngingo zacu zijya zidukoresha, zikanadukoshesha. Nta na rumwe nibanzeho cyangwa ngo ntunge urutoki. Reka ari amaso yacu, aradukoresha ariko aranadukoshesha, tukareba ibitatureba. Ari amatwi yacu, aradukoresha akanadukoshesha, tukumva ibitatureba. Ari iminwa yo sinayivugaho, kuko yoyo ni icyamamare. Umunwa uraguruka, umunwa uravuga, urusha byose. Ngo wubake etaje muri segonde rimwe. Cyane, umunwa uravuga, umunwa ni mubi cyane, ariko uranubaka ukanasenya cyane kurusha. Nagera hasi nkagera kuri mukuru wawo, mukuru wawo bawita inda. Inda yo ni mbi, Umunyarwanda yarabivuze. Inda ni mbi. Muyimamayira. Ntacyo nayivugaho, bayumve mu cyapa, abayumva bayumve mu cyapa, kuko inda iratuyoboye, iyoboye izo ngingo zose. Wagera hasi gato ukabona undi muvandimwe. Ubwo turi kuri gitera. Turi kuri gitera yitwa urugingo. Urugingo ni rubi. Uzi irari bari abantu baba bafite? None se irari riva ku matwi? Wagira ngo se irari turarihumurirwa ku mazuru? Reka uri kuvuga birakomeye. Ntabwo irari turihumurirwa. Irari ni amaso yacu, N'izindi ngingo abenshi bakoresha, ariko muri rusange gitera ni urugingo. Nkanumva ko muri kamere ka muntu. Yakabaye aharanira kumenya gukoresha ingingo ze icyo zagenewe. Nabivuze ngo turazikoresha zikadukoresha, ariko zikanadukoshesha. Reka turebe rero muri ibyo bintu, ibyo zidukoshesha bibe bikeya, ibyo zidukoresha bikurikire, ariko ibyo tuzikoresha bizima bibe byinshi. Bityo tuzaba turi kugabanya gitera. Abantu mwumva ibyo ariho avuga mu byandike muri commentaire, kuko Ubwo ni Ikinyarwanda gikomeye. Dore wabyishe utangira uvuga ko ndi umunyamisango. Iyo utabijyamo twari kuba turi kuganira ibyoroshye. Hari umuntu Ariko umwe reka tubisukemo amazi nigeze byoroshye. kuganira n'umuntu. Ubwo nanjye nsubiye muri za ngingo. Hari urundi rugingo nari ntegereje kuvugaho, wenda simbizi n'impamvu wenda utaruvuzeho. Ndarutsinze. Arambwira ati buriya sinzi nimba wahise urutekereza. Narutsinze nyine. Warutsinze wowe. Arambwira ati iri jisho ryacu warinogora tubyura tukagenda dukabakaba. Urabona ko kundi utabona agenda. Ati tukagenda dukabakaba, ariko ntabwo ndamenya ngewe na bugingo n'ubu. Bitubaho, bibabaho. Niki? Iri jisho ryacu, iri Niki jisho kiri ryacu kurinogora ntabwo numva ari umuti urambye, kuko burya ubundi umuhanga ureba neza arebesha amaso y'umutima. Ahubwo tugorore imitima yacu, tuyishyire mu nzira nziza. Tugorore imitima yacu, tuyishyire mu nzira nziza. Nugorora umutima, Burya ngo umutima niwo utuma ku maguru. Umutima Ngo niwo genda. utuma ku maguru. Ngo genda. Aho binyura hagati, icyo umutima ukora cyangwa se utuma ni ibindi bintu biri mu binyabuzima buhambaye by'ubwonko. By'ubwonko, ariko mu by'ukuri umutima niwo utuma ku maguru. Ubwo uwo batuma ni bwonko. Akamubwira ati genda ubwire ya maguru ngo genda. Umutima ugatuma ku maso, ati ukabwira ubwonko ati genda ubwire ya maso ngo reba. Buriya rero umutima wawe uwushyize mu nzira nziza, ukareka gutumaguza aho atari ngombwa, byagenda neza. Ntabwo ndamenya, ndasubiye inyuma gato. Hari abantu benshi, uriho uravuga umutima, kandi abantu benshi bajya batekereza ko ngo iyo usenga, ngo iyo usenga ngo amasengesho akuraho imikoshi yose. Iyo usenga ushobora kunogora y'amaso yawe muri bwa buryo. Iyo usenga rwa rugingo rwawe mushobora kurukoresha neza. Ariko umuntu akibaza ngo ese ikibura mu bantu ni amasengesho? Kuko n'ibyo turiho tuvuga, uzasanga abantu benshi n'ubundi bariho bagaruka ngo abantu bamaze kwibagirwa Imana, niyo mpamvu ibi byose biriho biba. None ikibazo dufite, ese koko ni amasengesho cyangwa ni ukubura indangagaciro mu bundi buryo bumwe cyangwa ubundi, uko wubyumva? Isi y'abasenga iri ukwayo. Isi y'abasenga iri ukwayo. Isi y'abasenga iri ukwayo, ariko n'iyi si isanzwe tubona, isi y'abasenga iri ukwayo. Kutabyumva neza? Ntabwo ndi kumva nimba isi y'abasenga iri ukwayo, ndi kumva bisa Isi naho y'abasenga iri ukwayo, n'iyi si yacu tubona isanzwe iri ukwayo. nayo iri ukwayo, ariko izo si zombi zikuzuzanya, kuko nuza kuza mu isi y'abasenga uraza gusanga kiriya gitabo cyiza dukunda cyitwa Bibiliya, ibintu byose bikibarizwamo ni ibituma tuba mu isi nzima yo kudahemukirana, mu isi nzima yo kudatukana, mu isi nzima yo kudakorana bya bikorwa by'ubupfura buke. Mu by'ukuri nshaka kuvuga ko nubaho neza mu muryango w'abakugaragiye, ukaberaho neza mugenzi wawe, ntumusagarire, ntumuhemukire, ukamubera inyangamugayo n'ibindi bikorwa byose biranga ubupfura buzima, biranga umuntu nyamuntu, ni ukuri uzasanga ubisange no muri ya si y'abasenga. Ahubwo noneho nuza gusenga bihite byuzuza bwa buzima. Isi y'abasenga n'abadasenga. Oya, ntabwo ari isi y'abasenga n'abadasenga. Isi y'abasenga niyo navuze, ahubwo nongera mvuga n'indi si yacu, kuko buriya uriya muntu cyangwa agasoma Bibiliya agasenga, cyangwa akaririmba agasenga, iyo abirangije, iyo ari aho ngaho aba ari mu isi y'abasenga. Iyo si niyo ni isi y'abasenga. Cyangwa se iyo ari mu rusengero, niyo si ni isi y'abasenga. Ariko iyo abirangije asubira mu buzima busanzwe, akajya gucuruza, asubira mu buzima busanzwe, akajya mu kazi ke ko mu biro, asubira mu buzima busanzwe, akajya mu kazi ke ko gucunga umutekano. Ariko niba agiye gucuruza, uriya niwo muryango abamo, umuryango w'abacuruzi n'abakiriya. Niba yumva ko atari bugambanire mugenzi we bacuruzanya, akumva ko atari buhemukire mugenzi we bacuruzanya, akumva ko atari bwibe umukiriya uje amugana, Ibyo namara kubinoza neza bya buriya buzima, ibyo nibyo n'ubundi asanga muri cya gitabo asoma muri Bibiliya, kuko usanga nibyo usanga muri ya mategeko y'Imana Mose yahishuye. Si byo se? Ntuzibe, Ntabeshya se? Yego. Nibwo buzima bwacu busanzwe bwo muri iyi si, n'isi isanzwe. Noneho waza kongeraho kuza gusenga, kwerekana ko usenga ya Mana, cyangwa se usenga Imana iri muri ya si tw'isi y'abasenga, izo si zombi zigahita zuzuzanya, zigatuma uba umuntu nyamuntu. Yego. Reka tugende. Ariko muri rusange izo si ukuntu zuzuzanya, mbigarutseho, reka twifatire isi y'abasenga, y'abariya baba mu rusengero. Uzi abantu Pasiteri Gitwaza yafashe gutya? Ndabyita Pasiteri Gitwaza ko yafashe, ariko si we, ni Imana. Imana asenga, Imana akorera, niyo yabafashe bugwate. Uzi abajura buriya yafashe? Niyo mu rusengero habamo 10,000, buriya harimo nka 5 byari abajura. Yarabafashe, umuryango nyarwanda ugira amahoro. Nibyo navugaga. Barihannye, umuryango nyarwanda ugira amahoro. Reka turebe, kugira ngo umuntu agire amahoro yo mu mutima, hari ijambo uriya muvandimwe yavuze, reka mugarukeho, yo kavugwa nk'uko wigeze kubivuga. Ukuntu yasesenguye, aravuga ati iyi si, mbese byaramugoye kubisobanura, aravuga ati iyi si hari igihe niza hano, hari igihe iyi si tuzabyuka tugasanga ibaye iyindi, tugasanga uburyo yabivuzemo ni ikintu navuga ko gisa naho cyamubabaje, abura n'ubusobanuro bwabyo. Ngira ngo wenda mu magambo make reka tugire dutya wumve gato. Hari uburyo yavuze atya, byaranantangaje cyane. Hari aho umuntu agera akananirwa gusobanura ibintu, sibyo? Yego. Ukumva ubusobanuro bw'ibintu arabubuze. Reba kandi wumve isi dutuye. Iyi si yakakwiye kuduha amasomo menshi cyane, ariko kuri icyo kibazo mbajije, isomo rimwe rihambaye ni uko ibintu byose ku isi Kuko isi nyemera mu buryo bubiri: nyemera mu buryo nyine bwa religion, yuko nyine ari igihe impanda izavuga, abera bakazamurwa, abandi bagasigara, ibintu nk'ibyo. Nkayemerwa no mu buryo bwa siyanse, kubera ko uko isi igenda agira revolution, iyi revolutiona cyangwa itera imbere, yikore evolution. Ni ukuvuga ngo hari igihe tuzashiduka wenda isi yangijwe n'ikirere. Reba kandi wumve isi dutuye. Mu by'ukuri uyu muntu ntabwo ari umupasitoro, ntabwo uyu muntu ari wenda tumuzi mu buryo bwo gusesengura. Ubyumvise, ariko tugarutse, agarutse ku isi y'abasenga, agarutse ko yemera isi uburyo bubiri: mu buryo bwa religion, ariyo si n'isi y'abasenga. Kuko impamvu nayo isi y'abasenga, nawe akaba yisi ya religion, nta ni ururimi ahinduye. Abasenga bose bagira uko basenga, bagira n'imisengere. Sindi buvuge ab'amadini, gusenga kuri kwinshi gutandukanye kwabo nyine bihariye, niyo si yavuze. Arongera anavuga n'isi mu buryo buri géographique buhindagurika. Umuntu yagira amahoro yo mu mutima gute, agatekana ari muri iyi si? Nimba tuza kuvuga ya si twavuze, nimba tuza kuvuga ya si y'abasenga, ariko yagira amahoro yo mu mutima gute? Umuntu aka kanya wabuze amahoro yo mu mutima ashingiye ku ngo, ndiho ndavuga ingo z'iwacu mu Rwanda, sinjya kuvuga iz'abanyamahanga, ndavugira ku icumu ry'iwacu. Umuntu yagira amahoro yo mu mutima gute, aba umusore nako ab'igitsina gabo, ab'igitsina gore? Reka mvuge ku byo yari amaze kuvuga. Nibyo navugaga ngo ni za se ebyiri zuzuzanya. Iyi si tubamo isanzwe, iyi iyi tugendamo, iyi dutemberamo, iyi dukandagira, Iyi dukoreramo, nta mahoro ayirimo, n'ayo mahoro yo mu mutima ntayarimo, kuko irimo muntu mwiza, muntu mubi, Muntu mwiza bambitse uruhu rubi, muntu mubi bambitse cyangwa wiyambitse uruhu rw'intama. Irimo byinshi biduhutaza mu buryo ki utakuzuza ayo mahoro yo mu mutima. Ariko wagaruka ku isi ebyiri zuzuzanya, mu isi y'abatsemba amahoro arahari. Uzabaza abagezeyo neza, Wenda natwe turi kuganayo, ariko mu isi y'abasenga amahoro arahari. Rero nuduzuzanya, amahoro yo mu mutima uzayabona, uzayabona nta kabuza. Ngiyo isoko y'amahoro yo mu mutima. Yo mu mutima niyo. Niyo numva. Reka ingingo duse naho tuyikorozinga gutya. Ko byamaze kuba kimomo, bikaba bibaye kuri uyu Platini. Bivugwa ko umugore we yamuciye inyuma ndetse akabyarana n'undi mugabo. Mu ijisho ryawe cyangwa no mu byiyumviro, nk'umuntu uba kuri social media kandi ukanayikoresha, kandi ukaba nawe uri umutumirwa w'ibitangazamakuru bitandukanye, ubona iminsi yari amaranye n'uyu mwana azafata icyemezo cyo kuvuga ngo infini naveho mu rwego rw'irangamimerere, ducukirizaho, urabona azafata? Mbere y'uko ducukiriza aho, reka mbanze mpe rubanda rwose inama kuri icyo kintu wari uvuze cyo muri rusange kireba imiryango nyarwanda, kireba n'abantu. Aha ndavuga ijambo rikomeye ariko riri bwumvikane cyane. Gutoba amazi ntibikuraho ko ari amazi. Oya, birahinduka. Ariko araguma ari amazi. Ni amazi atobye, ariko araguma ari amazi. Ariko ntabwo uzashaka kuyakoresha, Azareka kuyavoma ngo ni uko atobye, keretse niba atayakeneye. Biri mu bushake bwacu, biri mu burenganzira bwa muntu uwo ari we wese. Umuntu ukeneye amazi azayavoma nubwo atobye, niwe uzi uko azayayungurura akayashyira mu murongo. Hari n'abazahitamo kuyanywa atobye, yabagiraho ingaruka kuko imibiri yacu ntiyakira ibintu kimwe. Yabagiraho ingaruka, hari abayanywa atobye ntabagireho ingaruka, hari abazayanywa atobye akabagiraho ingaruka. Hari n'abazayafata atobye bakayayungurura, kandi akaza kuba amazi mazima. Ariko kandi ayo mazi mvuga atobamye ari mu nyanja ngari, ariyo twogamo iyi ngiyi tubona isi. Nintobera ahangaha ntabwo bisobanuye ko na hano hatobamye. Nintobera i Nyagatare ntabwo i Kigali bizaba bitobamye. Nibatobera kwa Platini ntabwo kwa Papa Queen bizaba bitobamye, si byo se? Rero ntibitera abantu ubwoba cyangwa ngo bumve ko ari igikuba cyacitse. Oya, nta gikuba cyacitse, nibyo natangiye mvuga, nta gikuba cyacitse. Ibintu byose bigira uko bigenda, amazi agira uko agwa nabi cyangwa neza uwayanyweye, yaba atobamye cyangwa adatobamye, akagera n'uburyo ki nyiri ukuyanywa yayungurura, akagera n'uko ayatwara, cyane cyane ko afite icyo ashaka muri ayo mazi. Niba afite inyota azemera imwice se, azayayungurura kandi agire uko ayanywa bimufashe. N'uriya muvandimwe rero nawe numva gutoba amazi ntabwo byatuma utayanywa ufite inyota, ari nacyo namwifuriza. Niba afite inyota nahagarare kigabo, ni ukuba umugabo nyine, asohokemo neza kigabo. Ubundi rwose namubwira iki? Namubwira iki? Arayanywa kandi arayanywa neza. Ntabwo inama namuha, nayanywe. Subira ku kibazo cyanjye rero. Nayanywe. Subira ku kibazo cyanjye rero. Nagisubije nubwo utabyumvise. Nayanywe. Reka numve. Ariya mazi naye nayanywe. Uzi ko wagishubije. Ariya mazi naye nayanywe, nayanywe. Nta mpamvu ihari numva byatuma ngo umugore uguguna igufwa ukirukana uri Oya, uta umugore uguguna igufwa ukazana sawa. Ukazana sawa. Urimira bungura. Ubwo ni sawa. Ubwo rero icyo utaramenya uzagisanga aho utaragera. Niyo mpamvu njye namuha inama ngo nayanywe naye. Niba umuntu yemera gusaba imbabazi, nawe niyemere kuzitanga, nta gikomeye. Reka ubanze umporeze umwana gato. Niyihorere. Reka nihoreze umwana. Ahubwo ndihoreza u Rwanda. Ndihoreza u Rwanda, u Rwanda rw'abato. Ndihoreza u Rwanda rw'urubyiruko. Yenda amaherezo rufite amatwi ruzumva. Nababwiye ko ari umuhanga mu bijyanye n'ibiganiro, ni umuntu mushobora kuganira ibintu bikagenda neza, kuko nk'uko twabivuze ntabwo waba uyobora imisango y'Abanyarwanda n'amahanga arayitangarira ngo unanirwe kuganiriza abantu ngo bumve bizihiwe. Twavugaga ku bijyanye n'ubuzima busa naho buriho bucanga abantu babamo, kandi abantu bakuze bagafatiye ibyemezo, rimwe na rimwe ukumva byabaye kimomo. Tuzi ko ubundi mu ndangagaciro iyo uri mukuru ugerageza kwirinda kugira ngo umuto adatsitara ashingiye ku ikosa wakoze. Iyo uri umuntu uri kimenywa na bose, biba ari byiza kwitwararika kugira ngo n'abandi bakwigireho ibyiza. Iyo ibintu byageze mu itangazamakuru, ubwo ni ku karubanda, biracika. Iyo bicitse biba byambika isura mbi sosiyete. Niyo mpamvu natwe dufata icyemezo cyo kuganira, ariko tugendereye kugira ngo koko turebe se abantu twakora iki, abantu twahindura iki mu migenzereze yacu. Ntekereza ko uwo twaganiraga ntabwo twifuza ko tubabwira ibintu byinshi. Bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo ubwira uwumva ntavunika, kandi buriya. Ntekereza ko tuzanabisubiramo ngo aryoha asubiwemo. Ni ubuzima bwacu, tuzahorana nabwo. Ahubwo rero nigeze kubabwira ko uri umuhanzi, kandi koko si ibyo kwirirwa mbabwiriza, barakuzi. Ariko inganzo yawe wigeze kuvuga ko yahwekereye. Nge nari nzi ko yazimye, kuko hashize igihe batabona bya bihangano byawe. Basobanurira impamvu y'icyo kintu, tunagana ku musozo. Yewe, nibiza no kugukundira, abifuza kumva wa muhogo wawe, urongera wanyurizeho gatoya, bizihirwe. Inganzo yahwekereye navuze, cyangwa se ivumbitse, reka dukoreshe Ivumbitse, nibyo wampaye. byiza, kubera ko ntizima, ntinasinzira, ahubwo ibiraho. Yego, ibivumbitse. Ibiraho ivumbitse, kuko niyo uyikozemo urayumva. Niyo umuntu ayishotoye iramutwika. Iyo navuze rero ya ubuhanzi buba kwinshi, buba mu buryo bw'ubusizi, bukaba mu buryo bw'indirimbo, bwo guhanga bya gihanga, bukaba no mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose bw'ibishushanyo. Ibyo ni abahanzi gusa byose. Mu by'ukuri inganzo yanjye yahwekereye cyangwa se ivumbitse, ushaka no kubwira abantu, ni inganzo iri mu buryo bw'indirimbo, n'ibihangano by'indirimbo. Nabaye nyivumbitse kubw'impamvu yanjye bwite, ariko inganzo yo sinayivumbitse. Nayivumbitse haje icyorezo cya COVID, ndakomeza ndahanga, yewe ibihangano ndabibika. Impamvu mbyita ko bivumbitse ni uko inganzo, ibihangano biracyahari, ibihangano biracyahari, birabitse, ntegereje gusa gukoma rutenderi, bigashwanyuka, bikajya hanze, bikajya mu bantu bakabyumva. Ibyo ni ibihangano by'indirimbo, birahari rwose, mbijeje ko bihari kandi bidatinze bazongera babibone, kuko ntabwo nicaye. Ntawe utinda adahambira, niko Umunyarwanda avuga. Yego, ijambo ryiza Ariko cyane. kandi muri uko guhambira, njye ntabwo nkora umuziki cyane ngambiriye gucuruza nk'uko abandi babivuga, ahubwo mba ngambiriye kugira ubutumwa ngenera umuryango nyarwanda, bakabwumva, bityo bikagira intambwe bibakuraho bikabageza ku yindi. Ubwo butumwa rero nabushyize mu ndirimbo, ndahunika, nshyira aho ngaho. Ariko mu rundi ruhande, ubwo butumwa barebye neza kuva 2019, wakwisanga hari ubundi butumwa nagiye ntanga muri rwa rwego rufite uko ruhindura umuryango nyarwanda, ruwuteza intambwe. Nazanye ubusizi mu bundi bwoko butari ubw'indirimbo, ariko mu buryo bw'inyandiko, kuko kuva 2019 kugera uyu munsi wa none, buri gitondo ngira inyandiko ntoya ngenera abantu bankurikira, kuko nta bundi buryo mfite bwo, nta televiziyo mfite ngo nzagenda mbinyuzeho, ariko ibyo mbasha gukora byo mu mbuga nkoranyambaga zanjye, abankurikira ubwo butumwa barabubona. Abafite za WhatsApp zanjye barabubona. Oya, uko ni ukuri rwose, nanjye Ubwo ndabubona butumwa cyane, ujya barabubona ububona kandi kenshi. bufite Ireme. Bufite ingingo, bufite ireme. Buriya rero ni ubundi buryo nazanyemo ibihangano butari mu ndirimbo, bunemeza neza ko mu by'ukuri nakoze umuziki ntagambiriye kuwucuruza cyane, ahubwo ngambiriye guhindura sosiyete. Ngira n'ubundi buryo ki nkora bwitwa ko abantu bakureba bakagira ngo warazimye wa mugani, ariko ntabwo uba warazimye, ahubwo uba uhugiye mu gushaka urumuri kugira ngo uzabacanire ibiruseho. Iyo ushaka amafaranga, burya niba ukora umuziki mu buryo butari ubwo gucuruza, kandi uwo muziki ukawushoramo amafaranga, uba ukwiriye kugira aho wayakuye rero. Nagiye mu bundi buryo bwa business, bwo gushaka amafaranga, aranakunda, araboneka. Nta gitangaje, ntabwo njye ndi bube muri ba bantu bavuga ngo ntabwo aboneka. Imana ndayemera, aho igejeje ikora ndayishimira. Araboneka kandi akomeje kuboneka ku rugero tuyabonaho, birumvikana. Noneho n'ubwo butumwa barabubona, n'ubwo ibihangano buragaruka bitari kera, bongere babone inganzo y'indirimbo ishwanyutse ibagereho. Okay, yes, byiza cyane. Mbibutse ko Benwa Inzora, Benwa ku mukondo. Ntabwo ari ukubivuga tubabeshya. Ibihangano ni birahari. Birahari. Bimaze kuba 20 kandi ni byiza. Oh, ça va. 20 byuzuye kandi ni byiza. Urumva ko ibyo bihangano Igihe bizazira rero, batuze batekane, bazabyumva. Ntaho nenda kujya, ntaho benda kujya. Niyo nagenda birakoze. Niyo nagenda birakoze, bizabasanga, nibahumure. Ni ubutumwa bubagenewe, bufite intambwe buzabakuraho, cyane cyane mu bijyanye, ngewe buri inganzo yanjye yibanda cyane ku bijyanye n'ubumuntu n'ubupfura no kuba umuntu muri rusange. Nicyo kintu bazumva kurusha. Ariko kandi kabiba no muri gakondo kacu k'Abanyarwanda. Ntabwo uzumva nabiririmbye mu Gifaransa, ntuzumva nabiririmbye mu Cyongereza. N'ubwo butumwa nandika yewe, uzumva nashyizemo ijambo ry'irinyamahanga, kuko mu bintu mparanira iteka, mparanira no kunoza Ikinyarwanda cyacu. Okay, Benwa. Karame, kagira Imana. Ndifuza ko rero twacutsa, ariko buriya abantu nyine banagira n'amatsiko. Kandi buriya iyo ukunze umuntu, akenshi ushingira ku bikorwa bye. Ntekereza ko hari uwakifuza kuvugana nawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi, cyane ko nk'uko twabivuze ejo yanakugiriraho n'umugisha kuba wamuhagarara imbere ukamufasha mu misango, yanyurwa. Nifuzaga ko rero nutwemerera telefone yawe twazayishyira kuri runo rubuga kugira ngo Gusa se ntiwakuganiriza. N'ibindi byose ushaka nanjye uzaba washyizeho, ngo telefone niba utashyizeho. Ntangira nababwiye ko izina ryanjye ari Banda. Yego, nuko. Nyine ndi Banda, ntawe umpezwa mu buzima, nta n'umpezwaho Ariko mu hari buzima. n'ikindi kintu dushobora kuba tutabwiye abantu di. Turakibabwira. Itsinda ufite ry'abahanzi, kandi nabo ntekereza ko ari abahanga mu bijyanye n'umuziki koko, unyuze abashobora kumva, kuko burya hari n'abatumva, wenda Imana ibagirire neza, ariko ushobora kumvisha amatwi. Oya, barumva. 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 Itsinda ryitwa Darisobwe. Kuko ibintu nabivuze ko Inzora. Nabivuze ko ari umutima ibintu byose burya. Buriya iyo uvuga ngo afite ubumuga bwo kutumva cyangwa afite ubumuga bwo kutabona, nibyo wowe ubasha kurebesha amaso, ni bya bindi abantu bashaka gushingiraho bagira ngo Umutima ibyo byose. batoneke umuntu, kuko nta wiremye. Ariko ubundi umutima urumva, umutima urabona, umutima urakora. Wari uvuze iby'itsinda. Unavuga no kutampezwaho. Abantu bose barisanga, ndi bantu bana n'intwari zitaruhana, buri umwe wese arisanga. Inimero uzayishyireho rwose. Yego rwose. N'uzanshaka yacikanywa, azanshake ku mbuga nkoranyambaga, yandikemo Inzora Benoit. Ijambo Inzora naryandika, ibyo ari byo byose azagenda ashaka isura y'uwo yabonye. Niba hamaze, ninjye naryadukanye, ariko niba hamaze no kugira byinshi byitwa Inzora, nanjye azansanga. Barahari ko bahari baje. Azansangamo. Baje bagenda Oya, na bajya bagatira- business zirahari zitwa ko, n'ibindi byinshi birahari byitwa ko. Byaraje, ariko ninjye nabyadukanye, icyo nzi cyo. Harya ubwo itsinda ryanyu mugizwe n'abantu bangana iki? Abantu ntabwo ndi bubavuge umubare, Okay, ntacyo kuko bitwaye. ntiduheza, ntiduheza, nta nubwo twarekeye kwakira. Ni itsinda ry'abanyempano nk'uko babivuze, n'uwiyumvamo impano twamwakira. Kugera ubu ariko turi bake bashoboka, turi bake bashoboka ariko kandi beza. Turi bake bashoboka beza bashobora gutarama mu muco w'Ikinyarwanda, bashobora kuririmba mu ruzungu, bagakesha ibirori, bagakesha n'imitima y'ababareba n'abo bumva. Itsinda rirahari ryitwa Inzora. Uzabishaka kugira byinshi arimenyaho cyangwa se kugira uko aritumira yahishije, birumvikana. Birumvikana cyane. Ese watumira umushyitsi ntacyo ufite cyo Oya, kumwakira? Utahishije ntabwo Ibyo ari byo byose byashoboka. umutereka intango. Uzumva rero yateretse intango, turi abasore bibizigira bizira ibizazane. Kabisa. Turatamika umuheha rwose tugakurura. Ariko kandi tukananyurwa n'ufite agacuma. Ntabwo bigombera ruvuna abataka, n'ufite agacuma dusomaho tukanyurwa, tukamutaramira akizihirwa. Rwose yazaca aho ngaho kuri iyo nimero uzabaha, agaca Oya, ndayihi tayari ahubwo. agaca ku mbuga nkoranyambaga. Turamwakira kandi neza. Okay, turagushimiye, tukwifurize impagarike n'ubugingo. Ni ijambo twasanze abakuru bakoresha, kandi wakoze cyane. Ubundi ni ubugingo buzima. Ubugingo buzima. Cyangwa bwuzuye. Kuko ubugingo bwose ntekereza ko atari, ni nk'ubupfura. Hari ubupfura buke, hari n'ubupfura, hari n'ubugingo buke. Ariko ubugingo buzima byarushaho kugira ireme. Okay. Yego, tubashimire cyane, nawe tumushimire. Ni inshuti nziza kandi nzima nk'uko yabivuze, yitwa abana n'umuto akabana n'umukuru. Tumushimire mu kiganiro cyiza aduhaye, yatuganirije byinshi kandi bitandukanye mwari mukeneye kumva hano kuri zino mbuga zacu. Ndabizi ko muradukunda kandi muri inshuti zacu z'akadasohoka. Yabibwiye mu buryo butandukanye, ni umuhanzi, ni umusizi, ndetse yababwiye ko atambutse ubutumwa mu buryo bugiye butandukanye. Abifuza ko yabayoborera imisango mukanyurwa mukishima, yabaririmbira, yabayoborera, byose ashobora kubikora kuko afite itsinda rigari bakorana. Ni umuhanga rero, aduhaye ikiganiro nzi ko kinyuze imitima yanyu. Mbashimire cyane kandi ni ukuri mbifuriza umugisha uturuka ku Mana. Ibyo mukora byose Imana ijya ishyiramo ikiganza cyayo. Ndabashimiye, nitwa Utarabashimira rero, utaranivuga. Reka jyewe ngira ikirango. Ugira ikirango wamfura. Ngira ikirango gisoza Ugira ikiganiro, ntabwo ikirango. kigitangira, ariko kiragisoza Ese iteka. ubwo ugira ngo nari kugenda gutyo? Icyo kirango rero, hari abandi bahungu beza cyane bajya bakunda gusoza ikiganiro cyabo bavuga ngo: "Ese n'icyo wabwira Abanyarwanda?" Kumva iteka nyine ni n'icyo wabwira Abanyarwanda. Njyewe nshatse kukibabwira batanakimbajije. Ntacyo bitwaye. Njye ni ikirango cyanjye mpora iteka numva nanasangiza n'abantu. Reka icyiza kiriho tugikorere cyane, tukirinde, tugikorere cyane, kizabyara ikindi. Nicyo kirango gihoraho kuri jye. Oya, iryo jambo risubiriremo ryumve. Icyiza kiriho, byaba ibyo wagezeho, byaba uko uri, uko ubayeho, byaba uko ubana n'abandi, byaba ubupfura ufite, byaba ubumuntu ufite, icyo cyiza kiriho, iyo zahabu ufite bariyo utindaho, ureke gutinda ku kibi. Icyo cyiza kiriho kirinde, ntihagire ugihungabanya, ubundi ugikorere cyane, kizabyara ikindi, kizabyara ibindi byiza. Tuje tugwa neza impande, tuje ducyuye umuneza, tuzuye umunezero, tuje kwizihiza igitaramo. Joro ritane muturora, turaje, turaje impangaza twese, turaje abasa n'impanga, duhangaje dushize impumu, nimutwambarire impumbya, mwogeze murohe ikobe, ndahira gusura. Tugwa neza impande, tuje ducyuye umuneza, burya twuzuye umunezero, tuje kwizihiza igitaramo. Ijoro ritane mutura turaje. Igitaramo ni akagaruka, nibwo kigitangira, turakibararikiye.